Tugiye Kayiro. Biganiro biganiro uratwumva. Rode Tumana Kazungu Creva ndabumva gatano kuri gatano ndetse ndabateza amatwi radio DC. Aho bita I Kayiro. I Kayiro umwe mu mujyi ikomeye cyane muri Afrika no kwisi. No kwisi buri Kayiro ni umujyi utuwe n'abantu benshi. Utuwe n'abantu benshi w'amateka wubatswe kera cyane kera cyane. Niho natangiye ibintu bya n'ibindi byinshi. Ndibuka mvano bita Casablanca nza Kayiro. Numujyi twagenze hejuru. Nuvuga ngo harukuno buri mukere indege yegereye umujyi kwa kuno nyine ubona umujyi waka. Twawugenze nk'ibirometero ntibuka uburyo bareka. Uri mukere ukareba ugaheza ukibona ko ari umujyi. Uri mukirere. Ukareba ku nkengero ugaheza. Kayiro mwaramutse mute biganiro. Bigana nabuze. Allo. Anta. Allo. Connexion Kayiro bigenze bite? Hano ko dufite full. Ni Kayiro nini cyane. Kayiro nini cyane. Muratubwiye ngo ushaka kujya kuri Kayiro. Twe tubwira abantu turi Kayiro. Ngo gusura aho Kayiro. Agenda mu karuhu. Kandi ni muri Kayiro. Kayiro. Biganiro biganiro. Kwa ruyi myutinze byari bigenze bite? Bekaga na ku myutinga aho rwaru ku buryo internet hano igenda gahoro cyane mu hoteli. Ariko ubu ngubu nimo ndabumva gatanu kuri gatanu nababwiraga nti ubutaka bwa Farao bw'amateka bwanditswe muri Bibiliya buzwi na buri wese natwe twabukandagijeho ibirenge byacu ni Kayiro irimo inyubako zidasanzwe mu bihugu bike maze gutenya imbere byo ku mugabane wa Afurika Kayiro niyo nyubako niyo mujyi mbona ushobora kuba wubatse neza mu buryo budasanzwe ni umujyi urimo abantu benshi urujya n'uruza birumvikana igihugu gifite abantu barenga miliyoni ijana na makumyabiri yabiri ni igihugu kinini cyane kandi gifite n'abakire benshi birumvikana. So rero turahari nka Radio DC turahari nk'abaherekeje ikipe ya APR Football Club ihagarariye u Rwanda mu marushanwa nyafurika mu round ya kabiri aho bagomba gucokera n'ikipe ya Pyramide hano mu Misiri. Amatsiko ni menshi, urugendo ntabwo rworoshye, rwari urugendo rurerure, ariko dusubize kuwa kabiri kuva I Kanombe kugera Kayiro naho mwagiye munyura. Abantu barakumva rwose. Yangira ngo Kayiro kuhagera twageze ku munsi weje ariko mbere ko twagira birumvikana ku rugendo depart yatangiriye mu Rwanda impamvu ku munsi weje tutabigarutseho nuko twageze naha dutinze kandi abantu basa nk'abananiwe cyane hanyuma birumvikana ko uyu munsi nirazima ko abantu bagombaga kumva ku rugendo rwagenze ubwo birumvikana abanyarwanda muri rusange cyane ko nubwo ari APR ihagarariye abakunzi bayo ndetse we n'u Rwanda muri rusange ariko ntekereza ko umupira wese yemera ko APR iramutse ikwemo Pyramide cyangwa ibaye nziza mu marushanwa nyafurika byagirira akamaro amakurebe yacu. So muri rusange niyo mpamvu abantu bose bashaka kumva urugendo rwagenze gute. Twagurutse ku wa kabiri saa cyenda n'iminota mirongo itanu nibwo twagurutse ikipe ubwo ndavuga abakinnyi abayobozi birumvikana bayobowe na chairman birumvikana Richard Fandishari abakinnyi bose bari bahari kereka abakinnyi n'ubundi basigaye barimo Apamu barimo Baka barimo Kategaya barimo Jarene ndetse na Godibo Odwin nibo basigaye ariko abandi bose barahagurutse bahagurukana birumvikana n'abanyamakuru itsinda ry'abanyamakuru nari mpari nka Radio DC Kayiranga FM nk'ishusho bavandimwe nka Rugaju Rigani ndetse na Mugaragu abo bose bari bahari so bagurukana icyarimwe yewe n'abakunzi ba APR barimo bita Julio tunyura ADC kugera ADC twakoresheje amasaha atatu tuza gutegereza andi masaha abiri ku kibuga cy'indege tuva ADC twerekeza Dubai naho twakoresheje amasaha nk'atatu gutya renga hanyuma nabwo tuhamara amasaha abiri. So indege yagurutse ku munsi w'ejo mu masaha cyenda gutyo saa kumi ashyira saa kumi twerekeza I Kayiro hanyuma indege mu gitondo isabiri abatatu na ngo iri mu mujyi
ya Kenya ye kubera kuzakina na Zamalek ku munsi wejo muri tipe aruna niyo nakinaga muri Ante shaka connection neza internet internet ibiganiro ntabwo turi kumva neza birimo biracika ariyo kuntu wa wakigirano hari connection kugira ngo nabadukurikiye babashe kukumva ah si hoteze za internet bimo naje kuri reception zo naje kuri reception internet internet mu yuje ikomeye nka kiriye ikomeye nka kiriye biganiro Mukanya byari bicitse rwose. Hanyuma byo byo muri Kenya ni gore mpaye bavuga ko mwahuriye kuri airport ni ihe? Ntabwo tubyumvise. Anta shaka kujya kuri reception ni hano aba internet nyinshi. Kuko niba uri mu cyumba biragoye ntabwo. Ni undi. Eh. Undi cyo kabisa. Eh. Nari ndimo mvugira nti yahuriye birumvikana na police yo muri Kenya. Izakina Confederation Cup ku munsi wejo na Zamalek bari muri hotel imwe barimo kurira muri sari imwe indi kipe ni kipe ya Haruna Niyonzima akinaga muri Libya yaje muri pre-season iri hano nayo iri muri hotel munimwe muri amakipe atatu ndetse na Gor Mahia nayo ni iri buze kugira mu kanya Gor Mahia yahagurutse Nairobi ariko nayo namaze kumenya ko ari buze muri hotel nayo ni hotel nini iyo hotel ndumva ari amahanga ni hoteli nini cyane ishobora kuba yafata nka ngira ngo abantu barabona kuri Stade National amahoro iremera uburyo ari hanini ongeraho BK Arena wongeraho Petit Stade wongeraho cya kibuga cy'inyuma donc ni hoteli ifite ibibuga ni hoteli ifite piscine ni hoteli ifite ibintu byose bibaho niyo mpamvu amakipe yose mbona arimo kuyirwaniramo so rero abahungu ku mugoroba nyuma yo kuhagera mu gitondo bahise baryama mbere yo kuryama ariko babanje kujya gufata breakfast birumvikana mu masaha 5 bararyama bavuga ko ibiryo abakinyi bari buze kubifata isaha 9 saa 10 gutyo za hano ubwo ni saa 9 zo mu Rwanda saa 10 kubera ko tubari imbere hano Egypt iri imbere y'u Rwanda isaha imwe atari baje kurya nimbarwa bari imbarwa kubera umunani kubera umuntu abakinyi baje kurya nimbarwa hanyuma nimugoroba nibwo bakizo gahunda yo gukorera imyitozo hano kuri hoteli kunanura imitsi n'ibindi bitandukanye nyuma yaho birumvikana cyabaye nuko baje gushaka uburyo none begera ifunguro ry'umugoroba bariye baruhutse muri iki gitondo gahunda nyirango nayo hehe imana y'uburyo iteye breakfast bamaze kuyifata ubu tuvugana baraza gufata icyakura isaa 8 hanyuma imyitozo ni saa moya z'ijoro ku kibuga cya Zamalek niho yari yaribuze gukorera imbere yanjye nimo ndabona umutoza Darko Novi anira nabagenzi babo hano mu gihugu cya Misiri birumvikana kubera ko bashaka kuba baziranye ndabona ari kumwe n'abatoza b'amakipe atandukanye hano so muri make umwuka umeze neza abakinyi bararyamye bameze neza ikitezwe ni ibitangaza bitezwe ku wa gatandatu akaba yaba amateka bwa mbere EPR yabikoreye hanze y'u Rwanda none se ibyo bitangaza koko biritezwe kuko umuntu urangashora kumva Kavuga ati aperi niba arananiwe gutsinda piramide wenda n'abakinnyi icyizere si cyinshi kujya kuyikuriramo iwayo ubundi nk'aho hantu kuri hoteli muba ubundi nk'iyo piramide niba mwarageje kuganira wenda n'abantu baho ubundi bayizi bate barayizi nk'ikipe ikanganye muri uwo mujyi wa Cairo umuntu wa mbere twaganiriye kuri piramide nubwo twavaga mu ndege iva Dubai ijya ikayiro birumvikana kwa kundi mwa murimo gusohoka inyuma yanjye hari umugabo w'umwarabu aransuhuza asanzwe kwa kundi mwa murimo ufata imizigo mu ndege uri gusohoka arambwira ngo murabahe turabo mu Rwanda ahitambwira ngo ngingo ni Zamalek ahitambwira we ntanamubaje arambwira ati twebwe hano muri Misiri dukunda Zamalek ale ahiri ntabwo tuyikunda kubera ko ni ikipe ya politike ikora anyanga ntabwo tuyemera ikindi twebwe tuzaza kubashyigikira kubera ko piramide ifite abakire twebwe turi Zamalek mu Misiri ni Zamalek niyo kipe ya mbere so mu yandi magambo uwo niwe umuntu wa mbere twahuye tumaze kugera kuri hoteli birumvikana hari uburyo uganira n'abantu batandukanye b'ingeri zitandukanye mu kanwa kabo bazi Ali Ahli na ekipe ya Zamalek kubabwira piramide na Al Nassr bakubwira ko ari ikipe ikomeye ariko piramide ntabwo izwi
mukanwa kaba bagabo ndetse no mu bitekerezo cyo kora bemera ko ari ikipe ifite amafaranga bari kubabajije abakinnyi babo nta mukinnyi numwe bakubwira ariko abakinnyi ba ekipe ya Ali Ahly Zamalek barabakubwira so mu yandi magambo ni umukino uremereye kuri twebwe nk'abantu baje baherekeje APR ndetse birumvikana n'abanyarwanda muri rusange yewe n'abantu bakira piramide ariko mu banyamisiri iyo kipe bita piramide ku ikarita ntibaho rwose usibye kuba yaraje wenda ibaheza umwuka kubera mikoro ariko ni ikipe rwose match yayo ntabwo ivugwa haravugwa match ya Gor Mahia na Ali Ahly ndetse na Zamalek na ikipe ya Police na Al Nasri izahura ni ikipe ya Benghazi yaba onda nabirumvikana icyo nari nkubajije cy'icyo kizere muhaguruka Kanombe chairman wenda mwaganiriyeho urabona rwose no mu bakinnyi birimo birashoboka aperi birashoboka ko yakora ayo mateka mu buryo bushya nyine bwa ari ubwa mbere igeze mu matsinda ya Champions League ruvuga ngo muri formansha kuko yigeze kugera kure mu marushanwa nyafurika muri kimwe cya kabiri ariko iyo urebye abakinnyi mu maso kumva ibyo chairman muganira koko kuri pourcentage iri hejuru birashoboka ngira ngo icyo kibazo mbajije nanjye nagize amahirwe yo kukibaza umwe mu bakinnyi beza IPR ifite yitwa Dauda Seydou Seyfi Yusuf ubwo twari turi muri sare ya nimugoroba aho turira birumvikana dufatira ifunguro cyane ko tujyamo abakinnyi bamaze kurya birumvikana basubiye mu byumba ngo ndavuga abanyamakuru n'abakunzi ba IPR birumvikana na wihagarara itangazamakuru Tony kwari duhari noneho Dauda za nyuma we yaje kurya nyuma kwabandi basaga nk'abakijyanye none udaraza kabandara mu ati ngo twicarane tuganire araza turimo gufungura yegereye yarandi ibumoso bwose turaganira sangwa mablani tanye none kumwegera n'amantare ko birashoboka biganire internete connexion. Hindura ujya handi ku ruhande gato ya rwose tukumve. Atubwire uko bimeze. Atubwire icyo kiganiro rwose cya Dauda bagiranye. Kuko ni umukinnyi w'ungu uwavuga ngo bameze neza mu kipe ya PFC. Biganiro? Studio muranyumva? Yego turakumva mu kanya byari bicitse. Watubwiraga ikiganiro mwagiranye na Dauda. Nari nkoze muvu kugira ngo ndebe ko byakunda noneho hano. Ubu ni sawa. Nari nsotseho gatoya. Nari mvuze nti nagiranye ikiganiro gito cyane na Dauda tuganira kuri iyi match ndamubaza nti ese Dauda ukurikije uko mwahuye na piramide no kwibona kuyikuramo birashoboka arambwira ngo biragoye ariko birashoboka kubera ko umupira w'amaguru nta kidashoboka arambwira ngo icyo dusabwa nta kindi ni ukuba abantu ari strong muri mu buryo buri mentale donc bako bishoboka tukabyishyira zatangira byose nabanze batangiye bafite byose uko biko birashoboka ndamubaza nti ariko bwiza ukuri piramide na Ali Ahly ya Ibenge mwahuye muri Sekafa ni iyihe ikomeye ukurikije uko wazibonye arambwira ngo n'amakipe abiri atandukanye kandi akina ibintu bibiri bitandukanye ariko n'amakipe yose akomeye arambwira ngo match bo babara ni iyi nubwo bahuye na Ibenge bahura na Simba bahura nandi ariko match bo barimo gutekereza ni ingiyi mu yandi magambo icyo nashaka kumva ibitekerezo n'ibyumviro byabo n'iki bo batekereza ese birashoboka so, kuva rero yavuze ko bishoboka ari umukinnyi ari acteur umwe mu bakinnyi ngenderwaho mu yandi magambo abakinnyi ba APR barabizi neza ko bigoye ariko birashoboka ni no mpamvu nanjye nkuritse usibye Dauda n'abandi twaganiriye ba Claude abo bakinnyi ba Crema n'abandi batandukanye barakubwira ko bo bazatanga 150% nubwo babizi ko bizaba bitoroshye ariko barakubwira ngo ibishoboka byose twe tuzabikora
muyane magambo ntabwo abakinyi ba pere baje gutembera buriya Gormaya yatsinzwe bitatu kubusa umuntu yatinya kuvuga ko baje gutembera polisi ya Kenya yatsinzwe igitego kimwe na Zamalek ubuntu ntiyavuga ntiyatinya kuvuga ko bigoye gukuramo Zamalek yego ariko FPR bo barakubwira ngo mita ya mbere tuzarwana ku buryo nta gitegira kipe zatwinjiza ubwo ni uburyo bwa mbere namenye ko umutoza ashaka kuzakina wakavuga ngo mita ya mbere nzamakinga ashaka ko nta gitego na kimwe ninjijwe deze mita abakinnyi nzababwira ngo ebana panga pangua mutanga ibyo mutigeze mutanga mu buzima bwanyu mwatake none natwe tujyeyo so, muyane magambo afite proche ya mita ya mbere na deze mita ariko mu mitwe y'abantu bose bari hano ubwo ndavuga abayobozi ndetse n'abakinnyi barakubwira ko bo bifuza gukora amateka nubwo bisa nk'ibigoye mu maso y'abantu yego uyu munsi gahunda barakora imyitozo saa moya z'ijoro nibwo bari buze gukora imyitozo barava kuri hoteli saa 12 n'igice match ubwo nubundi ni muri ayo masaha izaba saa moya zaho ngaho zisabwo ni saa isamu ya cyane sambiri zakinwa saa 3 za hano sambiri z'i Kigali saa 3 z'ijoro z'i Cairo sambiri zo mu Rwanda yego biganiro rero niba wenda nta kindi watubwira ubwo deka dawo tukureke uje ku gushaka uburyo witegura cyangwa se umwavuye muri restaurant se oya bonago turaje restaurant mukanya nibwo turi buze kujya restaurant birumvikana ikintu umuntu yavuga nuko nta mukinyi n'umwe ufite imvune cyangwa uburwayi bose bameze neza kandi bitaweho ikibazo na kimwe so ubwirinde birambo bijyanye n'uburyo bahagaze n'umwitozo wa mbere bari buze gukorera kuri ubu butaka ndavuga mu kibuga kinini abantu baraza kwibona muri Zoom Sport ku mugoroba kuri TV10 ndetse no kuri social media zacu ubwo abantu baraza kwibona gatanu kuri gatanu ikindi nuko abafana ba FPR barangajwe imbere n'umuvugizi wabo Jangwani nabo bahagurutse mu rukerera rw'uyu munsi birumvikana Jangwano Vich araba ari Cairo niko Jangwani yayuriye araba ari Cairo Jangwani yayuriye nabo bita ba Tom n'abandi batandukanye bayuriye yewe na ba dada ngira ngo wa mukobwa mu protocole wa APR namenye ko nawe yuriye n'abandi benshi bagurutse ari benshi abo bita ba Sado ngira ngo muramuzi bari muri mana muri team ya scouting ya APR bahagurutse ikindi nabonye aba diaspora benshi benshi cyane barimo na n'umuvandimwe wa Ingwe umuvugizi wa ekipe ya Musanze ngira ngo muri social media baje bose baje kureba ikipe baje gusuhuza uko bihagaze so mayandi magambo aperiza bifite abafana benshi kurusha piramide nk'ibisanzwe no kubushize ko byagize ubundi se Cairo ikijyanye n'imyiteguro cyo bazaba bafite cyane uwo mujyi wundi urashyuha urakonja ni muri moyenne bimeze bite ikirere ni nk'iki Kigali neza copy paste Kigali ni moyenne nta bushyuhe ntabwo ari ubukonje biraho rwose nta kibikora ikindi ikipe ya Haruna Niyonzima bavuze ko babaza gusupportinga APR batubazaga Haruna cyane Haruna ni umustari cyane mw'abantu umwe abantu bazajya babona Haruna bajya bamwuba abarabo batubazaga Haruna bavuga ko bazaza gusupportinga APR kubera Haruna Niyonzima iyo kipe nyine iraho ngaho nayo ikipe kabisa Haruna ni izina rikomeye Haruna hanageze birashoboka ko akora amateka sinzi impamvu iwacu Nyarugenge rimwe na rimwe bitavamo bidakunda ariko Haruna ni umuntu mugari cyane abantu bavuze ko bazaza gusupportinga ikipe mu Rwanda kubera ko Haruna bamuzi kandi yabakeneye musuhurize Kagege nabanje kumushidikanya ariko naje kwemera Kagege arakubwira ngo niba hari akazi yahuye nako muri kariyeri ye kuva yatangira gukina ni akazi yahuye nako kuri match ya Piramide ku mahoro yashatse ko bamusimbuza abasabiraga baro mu mugongo buri segonda ntabwo wibuka ahantu se yashatse ko bamusimbuza Claude akagenda akamwegera akamubwira ati rekare uravamo hajye munde mutoza aramubwira ngo uragumamo mutoza amubwira ko agomba kugumamo cyakora tugeze Dubai nibwo Kagege umuhungu yihambuye umuziki hari aya maradiyo aremereye cyane agezweho abakinnyi bagendana umuhungu yihambuye radiyo y'umuzinga Dubai aravuga ngo ndayihashye kugira ngo ndebe ko yanduhura itume ntekereza cyane uburyo zo kuri ya gatatu y'inyamisiri na nk'umuriro
So biganire ka rero tugushimire ubwo nahejo macu zayogeze ngo wabonera akazi aragafite ariko birumvikana na kuruhuka macu zayogeze papi nabandi bakunzi ba Esperance abandi mwe nabo zageza kubyo baza natwe turiteguye rwose arakoze cyane mucyo anta biganire kazo ntago wabibonye se kumahoro oya ntabyo nabonye aranuka agiye yicaye mu kibuga aricara noneho Claude aragenda aramwegera ari rukarage Claude yabanje kujya kumuvugisha ahita agenda avugana n'umutoza Claude asubira avuga ati ntago uri buvemo ubanza rero ategeje ibyo kuvuga ngo wavunitse ntibishoboka rekare urumva wenda ngo rarushye ntibishoboka kocha babiona niba barushye no niba urushye urajya ngo hajyemo nzotanga rekare ariko byamubayeho ari umuhungu yari yabazonze cyane iyo yazamuka gahita gazisabira mu bitugu bye usanga rero akora imyitozo cyane kuko ubwo urumva ko uri mu rugo ku kibuga iko yitorezaho cyane bizarushaho bizarusha Kigali cyane Kigali bakinaga bagomba kudefenda uko byamera kose ejo rero bagomba kwirekura ijana ku ijana ubwo rero nako ejo bundi kwa gatandatu match agomba kuba Byiringiro Gilbert ari tayari cyane kandi noneho tunateganya ko Rakai ari uzakina Rakai coach yanze gusimbuza Rakai aramwihorera no wangwa impande zabo n'abantu babiri Mustafa Fati kuri karindwi Rakai 11 udafatika uguhunga araguhunga ajya kuno kabona yimutse yirutse babo muha yagiye gusiza ntabwo ari wa muwi ngo uvuga ngo aragucenga ufite warabusaba agenda ubwo rero niba zonzwe na yaragowe na gatatu hari umuwi nyawe akazi gashobora kuba inshuro ebyiri ariko imbaraga zabo na wawinga babiri na wawinga babiri amayeri